Akantu rero ubwire Rafiki ka ushyiramo n'akongereza, ushyiramo na ka je t'aime, ka je t'aime sha. Mubwire ko umusaza ngo je t'aime. Je t'aime, brother wanjye. Selfish diet. Bavuze ngo ikimwa Rafi, ntugasore, ndaguha 500. Ntugasobanure, ndaguha 500. Aravuze ngo indyo nziza zose zira Sister, mimi nakupenda sana. Na mimi ariko muramenye mutandukane aho na mimi nzizi. Ibintu bya na mimi ntaho mbizi. Muri kunuka uri kumira ngo ngure amanyoko. Hanyuma se Karafi man, ibintu byo kuganira nk'ibi bikena, ariko nanjye umunsi umwe uzansure, nzatumizaho mama, ntumizeho na papa, ariko papa ni umusinzi we, naho nzamba. Kandi na papa, nimba hari abantu bari burebe kino kiganiro ba mbere, papa aza ku mwanya wa mbere. Ntabwo uri umusinzi utaza kumvunagura. Bazi ko ntera urwenya. Okay, ubu tuvugana mbonye mama awumbyara, ngira ngo muri kumubona, uyu ni mama wanjye. Mama yambiye. Noneho nari ngize ngo barabyibagiwe. Oya, ntabwo twabyibagiwe. Nari ngize ngo bagiye gutera impundu. Rafi. Yego. Rafi, uyu ni mama wawe? Ni mama wanjye. Sha, Nyine uyu ubu musaza wanjye nagiye kubona mbona yahinduye imisatsi. Yego. Yatangiye kuyikaraga nk'abantu. Burya kera baravugaga ngo abantu bakaraga imisatsi ngo ni abajura. Yego. Ariko naje gusanga atari abajura, nsanga ari abantu nyine. Sha Rafi, usigaye ari umujura mwana we. Oya, reka nkubwire, sibyo? Mboza. Hanyuma rero akoresha uko biri kose, uyu wambaye umupira w'umweru yaba ari nyokomwa, ariko ukubyara mu nda. Uyu ni wa nyoko ukubyara mu nda, ako musasha. Turasa mama, turasa. Yego. Turasa cyane se. Imfura yanjye. Cyane rwose. Uyu nguyu ni bucura kwa mama. Uyu? Uwo ni bucura kwa Komera mama. cyane rata. Yego. Ndakomeye. Yego, urakomeye. Abantu ba bucura bakunda guteta, aratata cyane. Ariko ntabwo ndya tete. Niyo mbereyeho, sibyo? Noneho uyu wundi Na byazimoka byaramwe noneho. Yewe, ntabwo njya nkurikira. Oh, okay, uyu ni uwa gatanu ukurikiye iburyo bwanjye. Uwa gatanu Ni uwa ukurikiye mama. gatanu. Ukurikiye mama. Ni uwa gatanu, ariko ukurikira nyoko. Hanyuma se ubwo mama wawe ni uwa Ni imfura kwa mama. Ni imfura. We niyivugira asobanure kurusha Ni kubera ko imfura njye kwa ntabwo mama. mbishoboye. Ndi uwa gatanu. Uwa gatanu. Ukurikira nyina. Aha. Ariko rero Rafa, uyu nguyu yaba ari umugore wawe mwa? Oya, ntabwo ari umugore wanjye. None se umugore wawe ko ntamubonye ari hehe? Nawe ni mama, uyu nguyu ni mama kabisa. Yego. Twanakundanye kare kera cyane, buriya nta bidega byiwe cyangwa se gahunda ziwe ntari nzi nk'umwana. Hari aho Na runonko mwarazotsaga se? Oya, twarazokeje. Uzi impamvu? N'abasore bamutumaga bajyaga bandika amabaruwa, ntabwo telefone zazaga atera. Bajyaga bandika amabaruwa nkayazana. Ndabeshya namakanye? Oya, uyu nguyu yari niwe wahuzaga impuzamahanga yanjye n'abasheri banjye. Yes, ni we mbese yari intumwa. Ubundi hari ukuntu ubundi kera, urumva, buriya nanjye sifite umugore, siko nabyo ejo bundi, buriya hari ukuntu nyine wajyaga nko kuba ugiye nko kureba nk'umukobwa, ariko akaba ari nko kukajiji k'akajiji, ukareba nk'akana gatoya. Yego. Ujyana umubwira ngo saka aravuze ngo Ngo barakubwira, ah, icyo gihe. Ah, nijye batumaga rero. Nijye batumaga, okay. Hanyuma uwo hepfo Uwo rero? hepfo rero, uwo hepfo ni mushiki wanjye. Mushiki wawe munda? Munda cyane kabisa. Ariko mana yanjye! Munda. Aragukurikira? Oya, ntabwo ari unkurikira. Ari mu bana ba gatatu bankurikira. Batatu inyuma yawe? Okay, birumvikana. Kabiri. Oya. Ba gatatu. Ni uwa gatatu uyu nguyu unkurikira. Yego, hanyuma Rafiki rero, Kabiri mu bagukurikira. Uri kumwe na ba mama, njye ndi umusazi, sibyo? Ndagutunguye, ntabwo wari uzi ko ndibuze. Uyu munsi uri kumwe na ba mama, rero ugiye kubaririmbira akaririmbo keza, sibyo? Yego. Ugiye kubataramira, noneho ubaririmbira akaririmbo Nka wa turebe. mama maze igihe nabona Utabona rero. Bishimiye. N'ubu nababwiye ngo bazagaruke, birantunguye kuba aribo bwa mbere baje hano mu Rwanda. Nishimye cyane mu buryo bwose buri bushoboka. Sibyo? Akaririmbo rero. Akaririmbo ugiye kubaririmbira rero, Rafiki. Aha twagiye ba mama, ba mama, nubwo mwagiye kure ndacyabatekereza cyane. Ba mama, ndacyabakunda. Biranshimishije cyane kuba mwaje kunsura, tukaba dufatanye urunana. Rata mama, wabambwiye ngo uri bucura, kandi ba bucura nzi ko baba bashanutse iteka tu, njye ndabizi neza. Hanyuma kuba ubonye Rafiki Karaveri, wenda mu myaka 10 umaze utamubona, usanze uko wari umuzi kera n'uko umubonye uno munsi, umubonye uti yarahindutse cyangwa aracyari wa wundi? Njye ni ukuri Rafiki ko namusize, nsanze mu buzima bwanjye no mu buzima bweye aricyo yahindutseho. Hari icyo yahindutse. Rafiki kare yari umuntu, mvuge se ari umubandana. Mubandana. Ariko ubu Rafiki yabaye umuntu utuje. Rafiki yaba umuntu usabana. Rafiki nta kibi namuvuga. Ameze neza. Ameze neza. Ati rero muri batanu bo kwa mama, sibyo? Rafiki uko wari umuzi kera, dore asigaye anakaraga ibintu ari kwigira ashaje, ubundi ni ibiki? Hanyuma wowe umubonye ute nyuma yenda y'imyaka wabona umaze utamubona? Ko ari umwisikura kuva mbere y'igihe. Ariko nasanze ari umugabo utuje, Umugabo wubatse utuje. urugo, ukundana n'umugore, agakunda umuryango, agakunda n'abavandimwe. Nicyo namubonyeho. Rafi, wowe ntabwo ndakuvugaho na munsi. Rata mama, Rafiki Karaveri, wenda mbaza ibibazo bitandukanye. Hari uwo mbaza igikomeye n'icyoroheje, wongeye kukubaza igikoko, nawe ndabona ukomeye rwose. Wowe urebye Uyu Rafiki namufataga nk'umushitsi wanjye. Namufataga nk'umushitsi wanjye kandi ari mama. Rafiki urebye uko wamusize n'uko umusanze uyu munsi, ari kubarwa mu banyarwenya bo mu Rwanda, ndabizi muri Uganda, kandi n'ubundi nabwo ndabizi muramukurikirana. Ubona ari ibihe ibintu yagiye mubona bifite umurongo cyangwa se yaratambikiriye? Njyewe izi saha zino, oya, kangambe urunyarwanda. Gamba urunyarwanda. Njyewe uko ndeba Rafiki aya masaha ahagaze, mbona ari umuntu ufite agaciro. Kandi Rafiki ni umuntu ushaka gutungura ihanga rya Rwanda. Ihanga cyangwa ndagamba igihugu cya Igihugu cy'u Rwanda. Noneho ko ndeba Rafiki izi saha, ndi kubona ari umwana mwiza, yishyize mu gaciro, gafite umumaro nyako. Komera cyane rata. Ndakomeye cyane. Umeze neza? Meze neza, nta kibazo. Cyo sharama rero sasa. Nta kibazo rwose. Hanyuma rero njye nitwa Zakaye, wowe witwa nde rata? Njyewe nitwa nawe naze Dative, nkaba ndi mushiki wa Rafiki mukurikira. Wa Karaveri. Uyu munsi Rafiki rwose yishimiye kugira ngo agaragaze bashiki be, ababyeyi be, nubwo yanyibye, ariko mama ntamuzane, nabwo ndandibuze kumubaza impamvu. Nyine icyatumye impamvu atamuzana, twahuye na ba mama wacu, biba ngombwa ko nza kumwereka nyine ba nyina wabo. Baba bamaze imyaka 10 batabonana. Kandi wowe ujya ugerayo? Njye njya mbabona cyane, kuko twese tuba muri Uganda nyine. Hanyuma rero Karaveri, nka musaza wawe, iyo umurebye yakaraze umusatsi, ubundi yarogoshaka agakutura ugasanga afite uruhara nk'iri zuba, noneho yabaga ari kuyaga pe. Nyine uyu musaza wanjye, nagiye kubona mbona yahinduye imisatsi. Yatangiye kuyikaraga nk'abantu. Burya kera baravugaga ngo abantu bakaraga imisatsi ngo ni abajura. Ariko naje gusanga atari abajura, nsanga ari abantu nyine. Sha Rafi, usigaye ari umujura mwana. Oya, reka nkubwire, sibyo mbo Zaka, yewe ntabwo ndi umujura, ibi kubikaraga ni iby'akazi. Yego. Ni iby'akazi mu buryo bwose burashoboka cyane rwose. So Karave, ntabwo ari iby'akazi, ahubwo umuntu aba agomba gusa neza. Uko ashaka. Umuntu agomba gusa neza uko yumva uko ashaka. yumva abyifuza. Twikomereze. Nyine Yaturogoye. naje gusanga ari fraîcheur z'abantu Z'abasitari. bagezweho, Bagezweho. basitari, nta kibazo bafite, nta kibazo bagira. Urabona wenda nk'urugero ndaguhereza, reba nk'uyu mumama, uyu mumama urabona arasa neza, urabona yashyize amakabono, ni umusirimu rwose. Dore reba barasokoza umusatsi, barameze. Reba uno mukecuru nta gupfuka mu mutwe ibitamba, ariko baba bapfutse mu mutwe. Nyine ngiye ngomba gupfuka mu mutwe kubera ko hari icyo mba mpisha hagati aho aho mu kigo. Yego. Ubwo ntabwo nanjye naba nk'abo, njye nta nubwo nanakarabye, bo barakeye. Ah, ko uri umujenera, eh? Urabona ngo barakeye, njye ntabwo, urabona ngo nsa n'uvuye guhinga nyine. Aya, uri umujene, ndakubona wowe. Usanzwe. Musaza wanjye naramubonaga nkabona ari umuntu. Gira akantu rero ubwire Rafiki ka ushyiramo n'akongereza, ushyiramo na kaje teme sha. Mubwire ko umusaza ngo je t'aime. Teme buraza wanjye. Je t'aime brother, yego. Yani asista ramwe ngo je t'aime. Buraza Yego. wanjye. Yego. Nakupenda yeye. Aravuga kubera aravuze ngo aragukundaga mwana we. Yego. Asista nanjye ndagukunda cyane. Ariko nawe mubwira agafaransa sha. Oya sinjya kumubwira mu gifaransa, wenda kumubwira mu giswahili. Oya mubwira ko agafaransa nangwa wakize. Oya, igifaransa. Ngo mubwira agaswahili. Kubera ko bimworoheye igiswahili cyanjye kiri izina ryanjye ni igiswahili, niyo mpamvu bimworoheye cyane. Yego. Asista mimi nakupenda sana. Na mimi ariko muramenye mutandukane aho na mimi nzizi. Ibintu bya na mimi naho mbizi muri kunuka uri kumira ngo ngo ngura amanyoko. Oya. Na mimi. Ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane. Woke. So ngenda umunyarwenya rero mba ndagira ngo mu buryo tuganiramo tugerageze tunaseke. Muramutse muzetse ntabwo naba ndi umunyarwenya rwose. Hari umunyigi, Umunyigi. hari ifiriti, hari umuceri, hari amakaroni. Mukecuru ibyo bintu byose urabishyira mu gifu koko? Ko biragwaniramo. Umwana wanjye yabiteguye. Yego. Selfies diet. Bavuze ngo ikimwa. Selfies diet. Rafi ntugasore ndaguha 500. Ntugasobanure ndaguha 500. Ntabwo nabishobora. Aravuze ngo indyo nziza zose zira. Mama, nari nzi ko utazi icyongereza. Nari ukaba warize mu Rwanda. Hanyuma se Karafi mana ibintu byo kuganira nk'ibiba bike ako nanjye umunsi umwe uzansure nzatumizaho mama ntumizeho na papa, ariko papa ni umusinzi we naho nzamba kandi na papa nimba hari abantu bari burebe kino kiganiro ba mbere, papa aza ku mwanya wa mbere ntabwo uri umusinzi utaza kumvunagura bazi ko ntera urwenya. Mbonye na mama. Igishushanyo pe. None se Rafi jewe ndi kwibaza agatebe turagatera gutya rero buriya. Okay, mama ndaje mutera agatebe. Mama uhera kuri biciro bye. Wabonye? Mama urabona? Agatoki. Nawe urabona. Aha, nawe nagire nabasubize mwese, nabasubize nta kibazo. Basubiza biremewe kabisa. Twaramukanye. Ubwo rero Mwese mwararanye se? Mama ko barayanga mwararanye. Nanjye ndagonda amakaroni. twarategereje. Okay. Ubu tuvugana mbonye mama awumbyara ngira ngo muri kumubona, uyu ni mama wanjye. Mama yambiye. Noneho naringize ngo barabyibagiwe. Oya ntabwo twabyibagiwe. Naringize ngo bagiye gutera impundu. Rafi. Yego. Rafi, uyu ni mama wawe. Ni mama wanjye. Sha uyu no musi mugura agacupa. Mama. Ndaje nawe ndamugurira. Uyu mugore agacupa uno munsi. Nta n'umunsi nanamugurira. Ndaje ndamwongeza kandi. Mama reka ndamutere intebe wicare sibyo? Mama aya masaha udatunguka. Ariko ashaka yaba yicaye hariya nta kibazo. Wicaye hariya nta kibazo, wicaye na bakuru barumuna bawe. Wicaye na barumuna bawe nta kibazo, ngenda ndashaka aho nicara. Sibyo? Ubu tuvugana njye ndishimye cyane. Mama ndishimye cyane mu buryo bwose bushoboka. Nanjye ndanezerewe. Uyu ni mama mutoya. Uyu ni mama mutoya. Uri mama mukuru. Icyo mvuga ni ukuri. Yego ngewe ariko agatwenge kaba kaje gutyo. Uyu ni mama mutoya mukuru mutoya, uyu ni mushiki wanjye. Njye aya masaha kuba ngenda aha ngaha ndi imbere yabo, bari imbere yanjye twicaye, biranshimishije cyane. Ndishimye cyane mu buryo bwose bushoboka. Mama aya masaha tuvugana mama mukuru ariwe wambyaye, akaba ari kumwe na barumuna biwe, biranshimishije cyane. Hanyuma ntihagira umuntu uhakana ko mama wa Rafiki asa nawe pe. Noneho cyane cyane uyu nguyu uyu n'uyu barasa, usibye ko uyu nguyu yabaye inzobe cyane. Batere comment. Hanyuma uyu nguyu amazuru yabo muyitegereze, murebe agahanga, noneho murebe n'inseko zabo museka. Batere comment. Yego mutubwira rwose ko badasa. Uno munsi Rafiki ndamutunguye. Nari nje mu rugo bisanzwe, ariko ahangaha niho kwa Rafiki. Ni mu rugo. Urabona yejeje amasaka, hari igikenyeri, yegereye yeteye n'agasambi hariya. Ndamutunguye mbese ku buryo kwa kundi abanyarwenya tujya twitegura tukisirimura, nsanze yambaye bodaboda. Njye mba ni mu kazi kose. Ni mu kazi kose, nta Rafi. kibazo, yego. Gira ikintu ubwira abanyarwanda. Bo abanyarwanda, njyewe na ikintu nababwira kiriho gishoboka, ndabakunda cyane, nicyo cya mbere. Ariko mbere yo gukunda abanyarwanda bose, ndabanza nkakunda ba mama cyangwa se mama. Ni nabo abanyarwanda bari bakuri hafi Nibo cyane. bari hafi yanjye, amasaha nicaranye nabo, n'abaturanyi nabo ndabakunda mu buryo bwose bushoboka, n'abandi bose badukurikirana kuri channel yacu ya Zakayo Comedy Official nabo ndabakunda. Aka kanya mushobora kuba muri kubireba live cyangwa se mu kanya mukabikurikirana bitewe n'uko twabikoze neza mu buryo bwose bushoboka, ariko ndabakunda. Njyewe aya masaha ikintu kiriho, mugire urukundo mu banyarwanda, mugire urukundo Imiryango mu bana iterane, banyu. Iganire, isabane. Ba masenge muterane, ba mama wanyu bacu muterane, bashiki banjye wenda nubwo hatariho bakuru banjye cyangwa se barumuna banjye b'abahungu nabo muterane. Si uwe njyewe ntunguwe, barantunguye pe, ntabwo. Fasha agati icyuma njye kubwira Sofuti azamure beat, twirire umuziki. Abana nimutahe, hasigara abasaza ba Melody, muze bwiza nimubanguke, munzanire byeri, munzanire ibyuki, nirire ibyana kuba tungana. Rocky ari hejuru, Junior jya umuziki, Zakayo ni bombomba, buriyo navangavanga. Uwo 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 muzuke, uwo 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 mukanyega, uwo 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 amacupa, uwo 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 shimire. Niba ushiriwe baragukopa, n'ibyanga uve kuri kontwari. Abakobwa b'ibibero barambyinisha zuke mama, abahungu b'amajigija bakubyinishe beat nk'iyi. Uwo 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 navuke, uwo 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 nyeganyega, uwo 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 agacupa, uwo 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 shimire. Ibyuki hafi yanjye sana, Aisha cyangwa Juwa yeze na Nyambo na mutima mubi, fata byeri n'ibyanga ufate rogi, jya mu rugo uzana yasigaye. Uri umusaza, jya witamo agacupa. Aba bakobwa bafite ubushyuhe, barambyinisha bakambiza icyuya. Uwo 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 navuke, uwo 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 nyeganyega, uwo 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 agacupa, uwo uwo. Black Beat. Mbali Music. Mbali.